kwandiko kwandikiye Abakolosayi ibice bibiri murongo wa gatandatu n'uwa karindwi. Nuko rero nk'uko mwakiriye Kristo Yesu umwami wacu aba ariko mugendera muri we. Reka tubane tufate uwo murongo wa gatandatu ariwo kwakira Yesu Kristo no kugendera muri we, nibyo yatubwiye hano. Kuko kenshi duheruka tumwakira ariko ntitugendere muri we. Niyandi usanga umuntu ngo yarakijijwe ariko mu buzima bwe nta mbuto, kubera ko ariwo kwakira Yesu ntabwo biba birangiye, ahubwo biba bitangiye. Kwakira Yesu niyo ntambwe ya mbere, hanyuma habasigaye ariwo kugendera muri we. Ibyo rero ni ubuzima bwa buri munsi, ntabwo tumwakira gatanu, tumwakira rimwe. Twamara kumwakira rero tukagendera muri we, ni ukuvuga ngo hari urugendo dutangira rwo kuva muri iyi si tujya mu ijuru. Uru rugendo rero ruzasozwa ari uko tuvuye muri iyi si. Rero ikibazo ni uko hari igihe abantu bamwakira ariko ugasanga ntago bagendeye muri we, nta kintu cyakomeje kubakwa muri we n'umwuka wera. Imbuto rero Bibiliya ivuga ngo Data icyo ashaka nuko mugenda mukera imbuto nyinshi, ngo niko Data azahabwa icyubahiro. Ntabwo rero dushobora kwera imbuto zo gukiranuka, imbuto z'ukwera, imbuto z'ukuri, kutabeshya, kutajya mu bintu bihumanya by'isi, imbuto zigaragaza akamero k'Imana. Izo mbuto rero ntabwo zishobora kugaragara mu gihe duheruka gusa twaramwakiriye mu kwizera ariko ntitugendere muri we. Kugendera muri we rero nicyo kintu kinanira benshi. Uzasanga ku isi abantu benshi bakubwira ko bari baramwakiriye ariko ntago byakomeje. Kubera iki? Kubera ko batigeze bamenya cyangwa barananiwe yuko hari intambwe zitandukanye mu gakiza, hari kwakira Yesu, hari no kugendera muri we. Kugendera muri we rero ni ukumenya ko wabanje kumwakira nk'umwami n'umukiza wawe. Bibiliya ivuga ngo Yesu ngo aba atuye muri twe kubwo kwizera. Kubera iki kwizera? Kubera yuko ntabwo wavuga ngo nguyu gusa, iyo tukomeje kugendera muri we niho imirimo ye y'umwuka we muri twe igenda imugaragaza ko atuye muri twe. Bitabaye bityo bizaguma gusara amagambo tinarakiriye Yesu ariko nta na kimwe kimwerekana mu buzima bwawe. Kubera iki rero binanira benshi? Ni kubera ko kugendera muri we hari umurimo umwuka wera akora ushingiye ku magambo abiri, kwiyambura no kwambara. Tugeze kubyigisha kuko turacyakomeza inyigisho za discipleship kuko ntago zirangira. Bivuga ngo hariho kwiyambura. Uko tukomeza kugendera muri we niko tugenda twiyambura ibya kamere, tukiyambura ya mirimo yose twagenderagamo mbere tutaravirwa n'umucyo, tukiyambura ya mirimo yose yaturangaga tutarakira ijambo ry'Imana. Ntabwo rero ari ibintu byoroshye, ni ibintu bisaba guhozaho mu gusabana n'Imana. Niyo mpamvu Satani abizi ahitaremera abantu icyo gucyumweru twise, nibaza ko ari icyumweru ivanjiri ya gatanu.
ariyo ya Satani. Twavuze ku ivanjiri ni imwe cyangwa ubutumwa bwiza ni bumwe, ariko ukaba twarabuhawe n'abakozi b'Imana bane bavuga umuntu umwe n'igikorwa cye ariwe Yesu Kristo. Ubutumwa bwa Matayo, ubutumwa bwanditswe na Mariko, na Luka, na Yohana. Ariko ubwo butumwa nubwo ari bune, ntabwo ari butumwa bune. Ni ubutumwa bumwe, ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo, ariko bukaba Imana yarakoresheje abantu bane ngo babwandikeho, kuko buri muntu wese afite intego Umwuka Wera yamuhaye kugira ngo yandike. Matayo, iyo usomye Matayo, aba yerekana Yesu nk'umwami Abayuda bari biteze, ariko ntago bamwakiriye nubwo yaje. Ubutumwa bwiza bwa Matayo bwerekana Yesu nk'umwami. Murabona igihe bamubambaga banditse ku musaraba mu Kigiriki, mu Giheburayo no mu Kilatini, arizo ndimi zakoreshwaga ngo Yesu Kristo w'i Nazareti umwami w'Abayuda. Niko Pilato yategetse ko bandika. Abayuda bararakara baravuga ati ntiwandike ngo umwami w'Abayuda, ahubwo kosora wandike ngo yiyise umwami w'Abayuda. Pilato aravuga ngo ibyo nanditse nabyanditse. Amen. Nuvuga ko rero Yesu Kristo Matayo yamwerekanye nk'umwami yasezeranywe mu byanditswe bye byera kwa zazi, ariko ntago bamwakiriye. Mariko nawe ima ibi mbivuze kugira ngo mfashe babandi batari babizi, mwumve ko nta butumwa bune, ni bumwe bwanditswe n'abantu bane. Nibyo bita mu Gifaransa l'évangile synoptique. Synoptique ni ukuvuga ngo wowe uri hariya, undi hariya, mukareba ku kintu kimwe none mukakivugaho mu buryo byuzuzanya, ariko ari kintu kimwe. Mariko nawe yavuze yanditse ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo agaragaza uwo ibyanditswe byera, cyane cyane Yesaya, Imana yamwise umugaragu w'Uwiteka. Yesu yavuze ngo naje gukorera abantu no gutanga ubugingo bwanjye buzaba inshungu ya benshi. Nivuga ngo Mariko yerekana Yesu nk'umugaragu wacu, ariko ngo umugaragu w'Uwiteka kugabana. Umwana w'umuntu ntabwo yaje gukorerwa. Muzi ko abantu bakunda gukorerwa, sibyo? Yaje gukorera abantu no gutanga ubugingo bwe bube inshungu ya benshi. Mariko rero yerekana Yesu nk'umugaragu, na niyo mpamvu nicyo gitabo gito mu bitabo bine bivuga ubutumwa bwiza, kuko nta magambo menshi arimo, nta nyigisho nyinshi zirimo Yesu yagiye yigisha, ahubwo Mariko yibanze ku bikorwa. Nusoma Mariko ibice bitandatu byonyine bigize Mariko, ubona Yesu in doing, ubona Yesu ari hara arakora, doing. Amen. Haleluya. Muri Mariko inyigisho za Yesu ntabwo ari nyinshi, ahubwo ari hara arakora, akiza abarwayi, azura abapfuye, akora ibi kubera ko intego ye ni ukwerekana ngo wa mugaragu w'Uwiteka yavuzwe na Yesaya ni Yesu Kristo. Hanyuma Luka akerekana Yesu nk'umwana w'umuntu ijana ku ijana urese icyaha. Umwana w'umuntu ijana ku ijana uretse icyaha. Uko niho honyine muri bwa butumwa bune uzumva yuko hari abantu bamwitwariritse mu by'umubiri. Muri Luka igice cy'umunane dusomere. Luka 8:1-3. Hanyuma ajya mu mudugudu n'ibirorero yigisha, avuga ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana ari kumwe n'abigishwa be 12.
n'abagore bamwe bakijijwe abadayimoni n'indwara barimo Mariya witwa Magdalena wirukanywemo abadayimoni barindwi na Yohana mukakuza igisonga cya Herode na Suzana n'abandi bagore benshi babafashishaga ibyabo. Amen. Aha nta handi byubona muri Matayo ntabirimo, muri Mariko ntabirimo, muri Yohana ntabihari. Uvuga ngo Luka we Imana yamukoresheje mu kwibanda mu ruhande rwa kimuntu ko Yesu yabaye umuntu ijana ku ijana kiretse akamero k'icyaha. None se mu kumenya Yesu muri urwo ruhande hari icyo bikumarira? Kuba Luka yarakoreshejwe n'umwuka wera kugira ngo aduhishure Yesu ko yari umuntu ijana ku ijana uretse icyaha ari cyo bikumarira? Niga iki muwe mikorofone umuntu umwe yambwire ni iki bikumarira? Tumaze kumva Matayo yerekanye Yesu nk'umwa nk'iki nk'umwami w'Abayuda, hanyuma Mariko yemwerekana nk'umugaragu ararakora, none Luka yamwerekanye nk'umuntu. None mumva byabamariki umenye Yesu ko yabaye umuntu ijana ku ijana niki bikumarira? Mwe mikorofone kamwe data atubwire icyo we yumva iyo site urwo ruhande rwa Yesu nk'umuntu ijana ku ijana. Amen. Je nibaza yuko bashatse kutwereka yuko Yesu naho yari umwana w'Imana canke Imana, twebwe abana b'abantu dushobora kugera ikirenge muciwe ku buryo dushobora kubaho twishushanya di jour au jour turondera performance canke perfection nkuko we yakwise. Amen, amen. Mukomere imaji kwa mwene data, nibyo ni ukuvuga ko ibyo yavuze nibyo. Ni uvuga ngo kumenya Yesu nk'umwana w'umuntu cyangwa Yesu nk'umuntu biragufasha kumenya ngo ibyo unyuramo arabizi, yarabisogongeye, yarabinyuzemo, yarashonje. Nubwo yari afite ubushobozi kuvuga ngo ntasonze, ariko yarashonje ku bwawe, yaranzwe. Muribuka Nazareti aho yakuriye baramwirukanye bashaka kumutera amabuye, bamugeza ku musozi ngo bamujugunye mu kibaya ngo agwemo. Nivuga ngo iyo bita l'esprit de rejet, nivuga ngo ibyo unyuramo nk'umwana w'umuntu Yesu arushaho kubyumva, atari uko gusa ari Imana kubera ko nawe yabinyuzemo. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Nibyo bita mu gifaransa il a revêtu notre humanité, il a été rendu semblable à nous en toute chose sauf l'ingrédient du péché. Uretse ibyaha. Nuvuga ngo ashobora kumva. Na niyo mpamvu hariya mu Baheburayo iyo bavuze ubutambyi bwa Yesu bukuru ukuntu butandukanye n'ubutambyi bwa Aroni, baravuga ngo mu ijuru dufite umutambyi mukuru ngo yabaye nkatwe, yahuje n'abana inyama n'amaraso akamero kabo, ngo nuko rero abasha kugira impuhwe z'abageragezwa mu mubiri kuko nawe yanyuze mu mubiri. Abaheburayo 2 ku murongo wa 17. Nicyo cyatumye yari akwiriye gushushanywa na bene se kuri byose. Wumva impamvu yabanye abaye nkatwe muri byose ngo abe umutambyi mukuru w'imbabazi kandi ukiranuka mu by'Imana, abe n'impongano y'ibyaha by'abantu. 18. Kuko ubwo yababajwe no kugeragezwa ubwe abasha no gutabara abageragezwa bose. Amen. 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 Imana iduha marayika ngo bari we tuzatwumvisha ibyacu. Marayika ntabwo azi ibyo urimo kuko marayika ntabwo yageragejwe. Marayika
abamarayika bari kubiri, abamarayika bacumuye ba Satani bari n'abamarayika w'umwijima, abamarayika bera bari mu ruhande rw'Imana bo ntago bigeze bamenya kondisiyo yawe. Marayika ntago yigeze asonza, marayika ntiyigeze ageragezwa. Ndio ndavuga abamarayika bari mu ruhande rw'Imana wari kuzajya umubwira ati marayika urumva urazi ntago uzi inzara uko iryana, ariko nibura Imana ibikumvishe kugira ngo ubashe kuntabara. Ariko Yesu yaje mu mubiri wacu, ntabwo urinda kumusobanurira kunindya inzara iryana kuko yaramuriye, ntabwo uza kumusobanurira ukuntu inyota imerera umuntu nabi kuko yarayigize, kugeza aho yicara ku iriba rya Yakobo agasaba umusamariyakazi amazi. Wabyumvise? Ntabwo ushobora kumubwira ngo dore uko abantu banyanga nawe ba baramwanze. Ntabwo ushobora kumusobanura ngo urupfu rufite urateye ubwoba yararunyuzemo. Marayika ntabwo yigeze apfa, ntashobora no gupfa ko afite umubiri udapfa. Hano batubwiye impamvu dufite umutambyi mukuru abasha kudutabara mu byo tugeragezwa, kubera yuko nawe yabinyuzemo. Kandi iyo usomye ubutumwa bwiza, igihe cyose yakijije abarwayi, igihe cyose yagaburiye abashonje, cyagiye yagwizaga imigati n'amafi, Bibiliya ivuga ikintu kimwe gusa ngo Jésus ému de compassion. Bivuga ngo byose yabikoraga bivuye mu mpuhwe n'imbabazi, ngo arebye ukuntu bamaze iminsi itatu bamukurikira batarya, bagize gute bararetse ibyabo, ngo ababona bameze nk'intama zitagira umwungeri. Hanyuma ngo kubw'imbabazi abwira abigishwa ngo mubahe ibyo kurya. Abigishwa bashaka kubabwira ngo bareke bajye kushaka ibyo kurya, bamaze iminsi atatu badukurikira, kubumva ko bidashoboka imbaga y'abantu, abagabo udashizemo abagore n'abana bari 5,000, washiremo abagore n'abana nibo bari benshi, bari abantu hafi 20. Ubwenge bwa Petero abigishwa be bavuze bati abantu baraza gupfa n'inzara. Yesu rero ému de compassion, kubera imuheze yaravuze ngo nta mpamvu yuko mubore ubabwira ngo bagende mwebwe mubagaburire. Aho niyo yaje gukora cya gitangaza agwiza imigati n'amafi. Nta na kimwe yakoze kitavuye mu mbabazi, kubera yuko nawe yasogongeye imibabaro umwana w'umuntu abamo. Imana ihabwe icyubahiro. Ibyo rero biradufasha mu masengesho, kuko tuzi yuko uwo tubwira yabaye umuntu nkatwe, abasha kutwumva. Imana ishimwe. Haleluya. Abasha kutwumva kuko yabaye umuntu nkatwe, keretse ko atigeze agira icyaha. Noneho ubutumwa bwiza bwa Yohana bwobwo butwereka Yesu nk'Imana. Niyo mpamvu butangirana n'aya magambo mbere na mbere jambo. Somere Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere, mumve. Mbere na mbere hariho jambo, jambo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere, ibintu byose niwe wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenya. Hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana. Uwo yazanywe no guhamya iby'umucyo ngo atume bose bizera. Icyakora ubu si we uwo mucyo, ahubwo niwe wawuhamije, wahamije ibyawo. Uwo mucyo ni we mucyo nyakuri, kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese. Yari mu isi ndetse niwe wayiremye. Okay, nushaka. Amen. Niwe wayiremye. Iyi si urimo niwe wayiremye. Amen. Haleluya. Amen. Vuga ngo Yohana yahawe n'umwuka wera, yahumekewemo n'umwuka wera, inspiré par l'esprit.
yawumekewemo kwishura Yesu nk'Imana. Ayo mashusho rero kwa ratatu ane ukwiye kuyagira nk'umukristo. Ukwiye kumenya Yesu nk'umwami ubugingo bwawe, ukwiye kumenya Yesu nk'uwo Imana yatumye kugira ngo agukorere wowe, kandi ari we mwami wakamukoreye, we yawe yaragukoreye. Cyane cyane umurimo tuwe turavugana urimo ku musaraba yagukoreye. Amen. Agatanga n'ubugingo bwe kugira ngo abe inshungu yawe. Icya gatatu ukamenya Yesu ko yambaye umubiri nkawe kugira ngo umenye ko akubabaye, umenye yuko akwitwararika, umenye yuko iyo ugeragejwe arabyumva. Ntabwo ari Imana iri mu ijuru igutegereje mu gihe cy'imperuka hagati aho urwane na Satani wirwarize. Ari kumwe nawe mu byunyuramo, ari kumwe nawe mu byo unyuramo. Imana ishimwe. Ari kumwe nawe mu byo unyuramo. Kubera yuko yambaye umubiri asa nawe, arasonza nk'uko abantu basonza, aranyoterwa, aragwanywa, arangwa, ibintu byose kugeza aho abambwa ku musaraba. Ibintu byose umuntu yashobora kunyuramo yarabinyuzemo, kiretse gusa icyaha. Ariko za kondisiyo zisanzwe z'umwana w'umuntu yarazinyuzemo. Imana ishimwe. Niyo mpamvu umubona, ubona wowe, ntabwo twebwe dushobora kuba turi hano hanyuma aka kanya tube n'ikaboga. Imana niyo ibishobora. None Yesu yari Imana nk'uko Yohana yabivuze, ariko muri ya myaka itatu n'igice cyangwa muri ya myaka ye yo kubaho kwe atarazuka, atarazuka, mwigeze mumva ubutumwa bwiza bumwerekana ari ahantu hose? Wigeze ubisoma? Wigeze usoma ngo Yesu yanyuze yinjiye mu nzu ifunze n'imiryango n'amadirisha atarazuka? Kubera iki? Kuko yari yemeye, nibyo bita le Dieu illimité. Le Dieu illimité, imbago, le Dieu illimité, est rentré dans nos limites. Yinjiye mu mbago z'abantu. Murabyumva? Nous nous sommes des êtres limités. Twebwe turi abantu bafite imbago. Mais Dieu est illimité. Ariko Imana nta mbago igira. Mais parce qu'il a décidé de se rendre semblable aux hommes. Ariko kuko yemeye gusa n'abantu. Alors il a accepté d'être confiné dans nos limites humaines. Yemeye no kugendera mu mbago za kimuntu. Yemeye kuza muri gereza yacu ari umubiri. Kuko umuntu amaze kugwa mu cyaha yabaye muri gereza. Niyo mpamvu ntiyashoboraga, nubwo yari Imana, atarazuka ngo abe mu mubiri w'ubwiza, ntiyashoboraga kuba hamwe abe n'ahandi. Kandi abishoboye. Ibyo byatangiye amaze kuzuka. Kuko icyo gihe yavuye muri limite ya bene Adamu baguye, yinjiye rero mu mubiri mushya. Amen. Umubiri mushya ku bwacu. Si ukuvuga ngo yasubiye mu bubana bwe komputer, kuko yasubiye mu ijuru, ariko atweretse isi nshya tuzabamo, abazayibamo n'ukuntu akwiye kuba bameze. Corps glorifié pour la nouvelle création. Umubiri wambaye ubwiza kubw'ikiremwa gishya. Les nouveaux cieux, la nouvelle terre, des nouvelles créatures. Isi nshya, ijuru nshya, n'ibyaremwe bishya. Uriya mubiri wa Kristo azutse niwo mubiri tuzambara twebwe. Uwo rero ngo umeze nk'umubiri we. Nuvuga ngo ni umubiri wabatuwe imbago icyaha cyadushyiriyeho.
Ese murabyumva? Amen. Yesu yaje kugira ngo a tuvane mu mbago twashyizemo n'icyaha cya Adamu. Amen. Atubature imbago twashyizemo n'icyaha cya Adamu. Kugira ngo atwinjize noneho muri wa mudendezo. Nyuma bibiri ivuga ngo ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko uguhishurwa kw'abana b'Imana. Numva ngo ibyaremwe byose biraniha ubu. Iyo mutema ibiti mushaka makwi n'ibiki cyangwa akamazu yanyu biraniha. Ibyaremwe biraniha niko bibiri ivuga mu Baroma 8. Biniha kubera iki? Wewe ntabwo wumva kuniha kwabo ariko iyabiremye irabyumva. Ziriya nka mujya kubaga ngo murashaka kurya ziraniha ariko nabyo mumva na ziriya nkoko byose ziraniha ngo ibyaremwe biraniha nk'ubu hariho kwangiza ibidukikije biraniha. La création entière souffre les douleurs d'enfantement. Ibyaremwe byose bifite biri kuminiho imeze nko kujya kubise. En espérant. Byiringira. En être délivré. Kubohorwa. Lors de la révélation des enfants de Dieu. Igihe cyo guhishurwa kw'abana b'Imana. Ninguko ibyaremwe bitubwira ngo byakabaye vuba mu gahishurwa abana b'Imana. Kugira ngo natwe tubaturwe. Ese murabyumva? Abaroma 8. Ngo ibyaremwe biraniha. Biniha iminiho idashobora kumvwa n'umuntu. Ariko Imana yabiremye irabyumva. Kandi ngo biniha bivuga ngo aba bana b'Imana nibo badutindiye ngo tubaturwe. Nibahishurwa mu bwiza aribwo umubiri mushya Kristo yaturonkeye mu izuka ngo nabyo bizahita bibaturwa. Kuko ntabwo imibiri y'ubwiza yakomeza kuba mu isi iri mu mbago y'icyaha. Imibiri y'ubwiza mu isi nshya n'ijuru rishya. Ibyo niyo byiringiro dufite. Abadafite ibyiringiro baragoye. Nuko wenda muri mwebwe mutajya kurikirana ibiganiro by'abafilozofe bamenuje mu by'ubwenge wumva ukuntu bafite ikibazo. Wumva ikibazo bafite. Kibazo gikomeye. Nago musoma umubwiriza. Umubwiriza yavuze iki? Ngo ubwenge bwinshi nabwo bufite iki? Ngo nabwo burarusha. Nawe buteza ikibazo. Nabwo ari ukuvuga ngo ni ubwenge bwo kumenya imibare no kumenya ukuntu uvanga umunyu mu byo kurya kugira ngo niwushiremo mwinshi. Ntabwo ari ubwo bwenge. Oya. Nuvuga ngo bariya abafilozofe bariya bo baribaza impamvu ya buri kintu. Murabyumva? Alors que abandi bantu basanzwe bo bahangayishwa ku munsi n'icyarirenze. L'homme ordinaire, quoi. Lui, il n'a pas le temps de philosopher. Parce que philosopher, en fait, c'est être plongé dans une réflexion profonde, voir loin, chercher la raison, le sens. Parce que la philosophie, par définition, c'est l'amour de la sagesse. Dans d'autres livres, c'est l'amour de la sagesse, mais au fait, c'est la quête de la sagesse. Donc, la philosophie, c'est la quête, la recherche de la sagesse. Le sens des choses. Mais on te dira que la philosophie, c'est l'amour de la sagesse, mais plutôt c'est la quête de la sagesse, la recherche de la sagesse. C'est un long voyage intérieur. La philosophie, c'est l'amour de la sagesse, mais plutôt c'est la quête de la sagesse, la recherche de la sagesse.
no gushakisha kumenya ubwenge. Aujourd'hui, il y a trois personnes qu'on a enlevées du cercle des philosophes. Uyu munsi hari abagabo batatu bakuwe muri urwo rwego rw'abafilosophe. Le premier c'est Jésus. Wa mbere ni Yesu. Le second c'est Bouddha. Wa kabiri ni Bouddha. Et le troisième c'est Socrate. Wa gatatu ni Socrate. Ils ne sont plus vus comme des philosophes. Ntabwo bakibonwa nk'abanyabwenge. Mais comme des sages. Ça veut dire que Jésus, pour certains, était considéré comme philosophe, tout comme au pied d'égalité que Bouddha et Socrate. Pas pour les croyants. Nukuvanga kuri bamwe bafataga Yesu na ba Bouddha nk'abafilosophe nk'abanyabwenge. Jésus, Bouddha, Socrate. Yesu, Bouddha na Socrate. Maintenant, ils ne sont plus vus comme des philosophes. Ariko ubu ntago bakibonwa nk'abafilosophe. Ce sont des sages. Babita babwenge abandi ko nabakunda ubwenge. Vous comprenez pourquoi ils ne sont plus vus comme des philosophes? C'est par rapport à la définition de la philosophie. Si vous dites que Jésus est philosophe, ça veut dire qu'il est en quête de la sagesse. Alors que lui-même est la sagesse. Donc il n'est plus philosophe. Vous comprenez? Et autre chose, les sages n'ont jamais écrit. Mais leurs disciples ont écrit sur eux. Jésus n'a pas écrit. Il n'a pas écrit un livre. Bouddha n'a pas écrit. Socrate n'a pas écrit. C'est Platon qui a écrit sur Socrate. Parce que Platon était disciple de Socrate. Voilà pourquoi Platon est philosophe. Parce qu'il était en quête de la sagesse. Mais les trois là, ils sont sortis de la liste des philosophes. Parce que eux, ils sont pris comme des sages. Mais ça, c'est la sagesse humaniste qui le dit. Mais c'est faux. Par rapport à Jésus, c'est faux. C'est vrai qu'il est, lui, il est la sagesse. Nikoko we niwe bwenge. Il n'est pas sage, il est la sagesse incarnée. Ntabwo ari umunyabwenge, ahubwo ni ubwenge bwambaye umubiri. Ça c'est un. Icyo ni kimwe. Et le mettre au pied d'égalité que Bouddha. Kumushira ku rwego rumwe rero na Bouddha. C'est faux. Ntabwo ari ukuri n'ibinyoma. Voilà, donc ils mettent Jésus au pied d'égalité que Socrate, que Bouddha. Mais non. Bouddha, nous voulons ce soir le classer parmi les philosophes. Pourquoi? De par ce qu'il a dit avant de mourir. Il a dit à ses disciples. Donc, lorsqu'il était sur le point de mourir, il a dit, mes disciples, continuez à chercher la vérité. Donc, la vérité, la sagesse. Moi aussi, là où je vais, je vais continuer à chercher. Peut-être là, je serai plus. Ça veut dire qu'il est mort en étant en quête de la sagesse. Donc, il n'est pas sage. Il est philosophe. De même pour Socrate. Donc, Jésus est inégalé. C'est très philosophique ça. Why you this?
ariko uyu munsi nababwiye agace impamvu ari uwa mbere impamvu adahwanye na Sokrate impamvu adahwanye na Buddha il est l'incarnation de la sagesse niwe bwenge yambaye umubiri nabwo we ariwe arashigisha ubwenge ubwe niwe bwenge amen amen lui il est la sagesse niwe bwenge nyuma mubiri ivuga ariya mu migani w'umubonye ababonye ubwenge Alléluia. Ariko amafuti akoreka mu bantu bitwa ko bamwizeye. Byerekana ko ntabwo bakiriye Yesu muzima. Bakiriye igitekerezo. Kuko Yesu ni ubwenge. Ubwenge yaba muri wese ukajya gukora amafuti gute. Ubwenge, Yesu ni ubwenge. Amen. Na gusoma Paul avuga ngo ubwenge bw'Imana bube muri mwe. Kuko Yesu ngo niwe ahishwe mu muri we ubwenge. Tous les trésors de la sagesse et de la science. Obutunzi bw'ubwenge bwose. Buri kumenya. Buri muri we. Amen. Amen. Reka dukomeze rero. Nabahaye aka revision gato ko nigeze kubivuga kubyerekeye buri butumwa bune ukwiye kubimenya. Yesu akwiye kuba umwami w'ubugingo bwawe. Yesu akwiye kuba waje gutanga kugukorera wowe no gutanga ubugingo bube inshungu yawe Yesu akwiye kuba umutambyi mukuru wawe ari iburyo bwa data akubabaye kuko ibyo unyuramo nawe yabinyuzemo ikindi nacyo ukamenya ngo wakiriye Imana nzima amen Yesu niwe muremyi Yesu kwimenya rero amen amen haleluya Amen. Hanyuma mukurangiza ari impanuro nk'iya ndi bubahe mw'abana b'Imana. Amen. Amen. Twumvise iki? Twaruke kuri cya cyanditswe cyacu. Cyo mu Bakolosayi, wongere dusubiremo. Twari ku murongo umwe, asigaye yindi mirongo, uwindi murongo umwe. Ngo niba twaramwizeye tugendere muri we. Dusubiremo. Nuko rero nkuko mwakiriye Kristo Yesu umwami wacu abari ko mugendera muri we. Niba twaramwakiriye tugendere muri we. Niho narindi en fait. Hajemo parenthèse yo kubabwira kwibutsa buri butumwa bune buvugwa muri Bibiliya. Yuko atari butumwa bune ni butumwa bwiza bumwe ahubwo bwarebwe muri anglais enye. Okay? Yesu umwami niwe Matayo yavuze Yesu nk'umugaragu wacu yaje gutanga ubugingo bwe uw'incungu yacu niko Mariko yamwerekanye Yesu nk'uwambaye umubiri nkatwe uretse icyaha niko Luka mwerekana Yesu nk'Imana niko Yohana yamwerekanye noneho tumaze kumwakira ngo tugendere muri we nta mwanya dufite kucikaza iminota mike tugendere muri we kugendera muri we rero aho niho abantu bananiriwe Na niyo mpamvu nta mbuto z'agakiza zikunda kuboneka kuko abantu byarabagoye kugendera muri we kugendera muri we harimo ibikorwa bibiri bikoreka kwiyambura no kwambara Paul avuga ngo mushishikare kwiyambura umuntu wa kera ngo mwambara umuntu mushya waremewe muri Kristo mu kwera kose no gukiranuka biheshwa no kumenya ukuri ibyo rero dépouillement revêtement Tu ne peux pas te revêtir nabwo wabasha kwambara si tu ne dépouilles pas d'abord utabanje kwiyambura mbere nimba imyenda yayo nambaye uyu munsi akaba ariyo ntambaye ejo ntago nayishize hejuru ya ejo cyangwa barahari nimba imyenda nambara atayo nambaye ejo ntago nayishize hejuru iyo nambaye ejo uvuga ngo nkwiye kubanza gukuramo iyo kwa ngo nambare indi tije eh nibyo sibyo inkweto wambaye ejo nimba ushaka atarizo wambaye umunsi wabanje gukuraho izambe wambareho izindi se cyakunda se ntibishoboka no mugakiza niko bimeze nagushora kwambara umuntu mushya
utabanje kwiyambura umuntu wa kera. Wabivise? Nagushora kwambara ukuri utabanje kwiyambura ibinyoma. Wabivise? Abantu biki rero barashaka byose babyambare. Uko iminsi y'icyumweru ingana nuko agenda hindura imyenda umwe awushirejuru yundi ntago bibaho urukweto rumwe arushirejuru yurundi ntago bibaho nagushora kwambara ukwera utabanje kwiyambura guhumana wabivise nagushora kwambara ukuri utaje kwiyambura ibinyoma amen ah nuvuga ngo hari ibyo ukwiye kwiyambura biri hanze ya Kristo kugira ngo wambare ibiri muri Kristo. Ibyo rero niyo processus, niyo process yo kugendana na kugendera muri we. Wabivise? Kugendera muri we ni ukugenda wiyambura wambara. Wiyambura wambara. Kuzageza ku iherezo. Ibyo rero benshi ntibabikunda. Kubera kamere ifite imbaraga. Kubera ko bitakunda. Paul arivuga mu Efeso kane aravuga ngo mwiyambura umuntu wa kera ashukanywa n'ibihendo byo afite ibinyoma isi ifite uko yakwigishije ubuzima ngo ubuzima wiki hari byo wita ibi Imana ikabita ibindi ngo mukambara umuntu mushya agahita yongeraho ngo nkuko mwabyigishijwe ukuri kuri muri Kristo kuri tuvuga ngo rero ni manke yo kumenya na revelation wafite nushobora kumenya uko umuntu yiyambura n'ukuntu yambara mu gihe utazi muri Kristo uko bigenda mwabivise kuko bikeneye ko wigishwa ukuntu biyambura n'ukuntu bambara wa murongo wa rusigaye mushoreye imizi muri we kandi mwubatswe muri we mukomejwe no kwizera nkuko mwigishijwe mufite ishimwe ryinshi risesekaye amen amen kumwizera ntago bihagije ni ntambwe ya mbere tukigendera muri we umuntu akubaza kugendera muri we no kuvuga iki no kwiyambura ukambara c'est tout kandi ukwiye kubyigishwa n'umukawera mu ijambo ry'Imana ukamenya umwenda wambara n'uwuhe nuwo wikuraho nuwe nibiki wiyambura nibiki wambara wabivise dépouillement revêtement kwiyambura kwambara iyo niko rugendo rwo muri Kristo aho niho abantu babona ko uri kiremwa gishya ukorewa kuza imbere bagasanga warahindutse imitekerereze yarahindutse imikorere yarahindutse kubera yuko uko wambara uko wiyambura uko wambara niko no hanze amen babona ko hari ibintu bigenda bihinduka ese murabyumva c'est un processus intérieur mais qui a des répercussions extérieures ni bintu bikoreka mu muntu w'imbere ariko bikagira ingaruka hanze muri Kristo rero ni processus yo kwiyambura n'abayongero z'ibintu nka bibiri kwiyambura ibinyoma ukambara ukuri kwiyambura ibihumanya ukambara ukwe ukwera nibindi nibindi kwiyambura ubwirasi ukambara kwica bugufi bo hanyuma icyanyuma rero niki rero ngo mushinze imizi muri we cyasa niko bavuze mushore imizi muri we gushora imizi kubiki ngo mwubakitse muri we niko bavuze mushore imizi muri we kandi mwubatswe muri we mukomejwe no kwizera nkuko mwigishijwe toujours nkuko mwigishijwe kuko nimutabyigishwa ntabyo bizaba kwizera bikurikirane no kugendera muri we ariyo bitwa kwiyambura kwambara icyagata noneho ibyo ni cyambere ikinacyo noneho tukaba dukomeza gushorera imizimu muri we bivuga iki se ese mwabaye biti ibiti niyo bigira imizi muri biti turi biti se hano batubwiye imizi roots iyo mizi se ni iyihe no faut kumenya ururimi rwa bibiliya quand on parle des racines iyo bavuze imizi bavuga ngo mukwiye gukomeza
Amen. Hallelujah. Amen. Kwinjira mu bijyepfo bye kurushizaho kumumenya. Amen. Kurushizaho kumenya umwami bizana kubakika muri we. Kandi iyo wubakitse muri we imiyaga yaguhenuraga mbere kagusunikwa gwasi izaji kubitisange urahagaze. Ninda byumvise. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Nimba warizeye Yesu ukwiye kumenya ko bitarangiriye aho. Ukwiye gutangira kwiga kugendera muri we kandi ibyo birigishwa ariko watubwiye bikaba bihiniye mu magambo abiri kwiyambura no kwambara. Nimba uri hano ukaba uri umunyabinyoma ukwiye kwiyambura uyu mwenda w'ubunyabinyoma. Okay? So costume de mensonge uwo mwenda w'ubunyabinyoma tu dois t'en dépouiller. Ukwiye kwiyambura et revêtir la vérité ukambara ukuri n'ibindi wambura icyo mu mwijima ukambara icyo mu mucyo wambura uyambura icyo ubwami bwa Satani ukambara icyo ubwami bw'Imana. Nibyo iyo niko kugendana na Yesu uko niko kugendera muri we. None asigaye iki gushora imizi muri we nuvuga ngo ukwiye kwinjira mu kumumenya. Twarabyize cyagihe ibijyepfo kugira ngo ugende umumenya. Uko ugenda umumenya niko ugenda wubakika muri we. Satani yasunika agasanga urakomeye ntagujegajega. Ibi ntabwo biva mu masengesho gusa. Amasengesho afite umuruhare ariko ntabwo ari ibyo gusa bihagije. Hariho kwigishwa muri we. Amen. Amen. Si byo gusa ariho nicyo bita exercer la foi ukwiye gushira ukwizera mu bikorwa. Wowe uzamenya gute ko Yesu akiza wowe udashira mu bikorwa. Uzamenya gute ko Yesu Kristo akora ibitangaza udashira mu bikorwa. Uzamenya ko Yesu Kristo afite imbaraga kurusha abapfumu n'abaruzi udashira mu bikorwa. Uzamenya ko Yesu Kristo acinzira atari nzira utashira mu bikorwa. Uzamenya ibyo Yesu Kristo bivugwa hano kuri we eh kuko ntabwo ari wabyanditse. Numuka wera wo wabyandikishije babanye nawe. Amen. Nabahanuzi baje mbere ko Yesu aza. Uzamenya gute ko ari amagambo ari ukuri utabishira mu bikorwa. Parce que la foi c'est mettre en pratique la parole. Kubera ko ukwizera no gushira mu bikorwa ijambo. Reka yo ndangize mbabwire ngo nimba twaramwizeye tugendere muri we. Tugira gute? Dushorera imizi muri we. Hanyuma ubakike muri we. Tubakitse muri we. Nkuko mwigishijwe hariya ni muri past nkuko mubyigishijwe ubu uti nkuko tumaze kubyigishwa nkuko tumaze kubyigishwa.